Krista, kuzwa abavandimwe burya ntakiba muri iyi si na kimwe ijuru ritatubwiye, ahubwo ni uko twica amatwi ntitwumve amajwi y'abahanuzi. Ibyo kandi si bishya, mu isezerano rya kera batubwira ko nta kintu na kimwe Imana ishobora gukora itabanje kubibwira abagaragu bayo, ni ukuvuga abahanuzi nyine, kugira ngo baburire imbaga y'Imana yisubireho. Ikibazo rero ni uko akenshi ubuhanuzi buraba ubutumwa tukabuhabwa, aho kugira ngo tubyakire tukabigira nk'ibikino cyangwa se tukabigira ibintu by'ibitekerezo bisanzwe, bikarangira bihitanye benshi cyangwa se abandi benshi banangiye imitima. Noneho tukazajya kuvuga ngo burya bwose byari, tukazajya kwemera ko bwa buhanuzi bwari ukuri, ariko byaramaze guhita, ari nta nicyo bigisubiye kutumarira. Ibyo twarabibonye i Fatima, tubibona i Lourdes, tubibona i Kibeho, ariko burya bwose Bikira Mariya ntabwo ari aho gusa yagiye yigaragariza, yari yatangiye kwigaragariza na mbere hose n'ahandi hanyuranye. Uyu munsi ngo tuvuge ku gihugu cya Ukraine. Ukraine murabizi ko ubu ngubu bivugwa cyane, kuko hamaze kurenga imyaka ibiri, kuko hari mu mwaka wa 2022 mu kwezi kwa kabiri, ubwo hatangiraga intambara hagati y'ibihugu by'Uburayi, Amerika na Canada, n'igihugu cy'Uburusiya bikosoranira mu gihugu cya Ukraine. Iyo ntambara itangira rero, abantu bibwiraga wenda ko izamara icyumweru, bibiri cyangwa se bitatu, ntawari uzi ko bizashwanyaguza igihugu, bigatsembatsemba ubuzima bw'abantu benshi, bigakurura ubukene bugaragara muri byose. Murabona ko muri iyi si kino gihe byaba amapeteroli yarazamutse, amayesansi arazamuka, ibyo by'imiceri n'ibyo byose bigenda bizamuka, atari nabyo byonyine ahubwo n'ibindi byinshi, kubera ko nyine burya intambara nta kintu na kimwe cyiza igira, na kimwe uretse gusenya, kwica no gusahura. Mbese ikora nka shitani. Mu ntambara zose burya bazakubeshya ibindi. Impamvu ziba ari ebyiri, ni politiki n'ubukungu. Bivuga ngo gutegeka, dominasiyo, gutegeka tsindagira abandi, gukandamiza abandi n'ubukungu. Bivuga ngo njye hari icyubahiro mbikuramo, ariko mu ntambara zose hari abantu burya babikiriramo, ariko bakaba ari abantu bikunda cyane, kuko ntabwo baba bari kureba umubare w'abari gupfa, baba bari kureba bo ubwabo, wenda hari n'imiryango yabo, uko bagenda bazamuka, bagenda bikiza, nyamara bikarangira nabo bibaturitse, kubera ko nyine ibintu byose wagezeho biciye mu nzira mbi, naho wabirya ukabivuto, amaherezo iyo utabirutse abana bawe barabiruka. Niyo mpamvu icyiza ari ukureba ukuntu abantu babaho mu mahoro. Ukraine rero ubu ni isibaniro hagati y'imbaraga ebyiri zirwanira gutegeka isi. Ngo iriya sheni iri hagati y'Abarusiya n'Abashinwa n'Abahindi, n'indi sheni y'Abanyaburayi uko bisanzwe na Amerika by'umwihariko ari nayo ibiyoboye. Abo ngabo bari kuvuga bati bari gushaka kudutanga imbaraga cyangwa kutubuza kugumya gutegeka isi, kuko twari tuyitegeka, kandi turi kureba tukabona hari Putin ushobora kuba ari butubangamiye, wamukuraho, wareba ukuntu muri Afurika turwana ishyaka, tukagira ibihugu dufata tukabigira ibyacu. Noneho ukagira ngo bifitiye abo ngabo barwana izo ntambara, bafitiye inyungu abo baturage, oya, cyangwa icyo kintu cy'ubukungu, noneho gushaka nyine gutegeka, gusahura no gutegeka bigacaraho mu kumena amaraso no mu kwica ibihumeka byose, bikajyanaho n'uko nyine biranababaje, kuko ijuru riba ryatubwiye, ryaduteguje, ariko tugatinda kumva, tugatinda no kwemera ibyo twabwiye. Muri Ukraine niho byagenze bite? Ukraine ni igihugu abantu benshi ntabwo babizi, ariko ni igihugu cya mbere cy'Iburayi cyeguriwe umubyeyi Bikira Mariya, cya mbere cy'Iburayi. Uwitwa Jaroslav Losage, Jaroslav w'umuhanga, wari umuhungu wa Vladimir w'ikirangirire, niwe uva ni umwami wo muri cya gihugu cya Ukraine.
niwe weguriye Bikira Mariya abaturage bo muri Ukraine, kandi amegura n'igihugu cye byose abyegura Bikira Mariya mu mwaka w'igihumbi na mirongo itatu na karindwi. Urumva hashize imyaka myinshi cyane, umwaka w'igihumbi mirongo itatu na karindwi nibwo uyu mugabo Jaroslav Losage yeguriye igihugu cya Ukraine, noneho n'abaturage bacyo nyuma Bikira Mariya umwamikazi. Ku buryo Mabonekerwa yagiye akurikiraho, hari aho Bikira Mariya yagiye yibutsa abana Bibonekerwa ati mumenye ko iki gihugu ari cyo cya mbere cyanyeguriwe muri uwo mugabane w'u Burayi. Ikindi kindi mbashimira, nubwo mwagiye mutotezwa ntabwo mwataye ukwemera. Kuvuga ngo rero guhera mu kinyejana cya cumi na kimwe iki gihugu cya Ukraine cyeguriwe Imana biciye kuri Bikira Mariya. Mu kinyejana cya cumi n'umunani na cumi n'icyenda hatangiye kuzamuka inyigisho z'ubuhakanyi bakubitwa ba Karl Marx, inyigisho z'ubuhakanyi zigenda zumvisha abantu ko wenda banasumbana mu buryo baremwe, izivuga ko Imana itabaho bitigeze inabaho n'ibiki byose, inyigisho zivuga ko abantu bagomba gusaranganya byose kugira ngo intambara ngo zishire, noneho hatagomba kubaho abafite n'abadafite. Ibitekerezo byari byiza ariko kubishyira mu bikorwa bikananirana. Izo nyigisho zitangiye kugenda zizamuka, icyakurikiyeho cyabaye gutoteza abakristo, gutoteza abemera. Urabona mu kinyejana cya cumi n'icyenda cya cumi n'umunani Bikira Mariya atangira kugenda abonekera ahantu hamwe, Mabonekerwa yagiye asimbura, nyuma haza kubitotezwa by'abakomuniste nyine n'igihe cya marxisme, ariko Bikira Mariya akagumya akababonekera ababwira ko bagomba gukomera kubera ko icyo gihugu yacyeguriye. Mwaka w'igihumbi kimwe magana inani na gatandatu, igihumbi kimwe magana inani mirongo itanu na gatandatu, igihumbi kimwe magana cyenda na cumi na kane na vuba aha ngaha igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi, iyo ni imyaka umuntu yavuga rwose Bikira Mariya aho yigaragaza ku buryo busa nk'aho butandukanye. Ariko inyigisho ari za zindi nk'uko ngo tugiye kubigeraho nyine. Aho yabonekeye rero ni umujyi wa Hirushivu. Umujyi wa Hirushivu akaba ari provensi, ari akarere, ari umurenge wegereye igihugu cya Polonye, mu mujyi witwa Lviv. Lviv ni uwo mujyi mubona inyuma yanjye, umujyi witwa Lviv akaba ari muri uwo mujyi rero, muri ako kadugudu kitwa Hirushivu niho Bikira Mariya yatangiye kwigaragariza, nabyo kandi bitangiye ku buryo navuga nti uburyo utatekereza ko ari uko biri bugende, kubera ko igihumbi kimwe magana inani na gatandatu umugabo witwa Stephen Shapovskiji, ni amazina aba atoroshye gusubiramo, Stephen Shapovskiji, ubwo hari mu gihe cya korera, korera yari yatuye mu kiriya gihugu nyine cya Ukraine, noneho uyu mugabo wemera gukunda Imana agakunda Bikira Mariya by'umwihariko, akora ishusho ya Bikira Mariya ikone, noneho ayimanika ku mubyimba w'igiti, yari amaze kuyihashyira abantu bakajya baza gusaba Bikira Mariya ngo arebe ukuntu yabavuganira maze korera iki cyo mu gihugu cyabo. Muri iyo minsi nibwo uyu Stefano ubwo yagiye hariya imbere y'iyo shusho ya Bikira Mariya, mu gihe arimo asenga ari aho ngaho, ngo agiye kubonabona umugore mwiza cyane agaragaye muri ya shusho. Ya shusho yashushanyije abona ikigaragaramo umugore mwiza cyane agaragaramo, ahita amubwira n'izina ati yewe ndi umuhire Mariya nyina w'Imana, ndi umuhire Mariya nyina w'Imana. Wari guhera uwo munsi ba bandi bose bararwaye korera bagenda bagana aho ngaho, iyo korera rwose ngo iza gucira irashira burundu,
mu minsi yakurikiyeho aho ngaho nyine hari iyo shusho ya Bikira Mariya haje kuvuka isoko n'uyu munsi ikiriho aho abantu benshi bajya kwakira ibitangaza byo gukira. Umva hari ibintu byinshi umuntu agenda avumbura kuko muri iki gihugu bari kuvuga cyane cyane igihugu cya Ukraine, ni nabwo usanga nyine batubwira bati nyamara kiriya gihugu kabone n'ibiri kuberamo byose cyeguriwe Bikira Mariya guhera kera. Ndavuga nti cya Imana muzagira umwanya wo gutembera hariya hantu nanjye mpagere ngere no kuri iyi ngoro kuko haje kubakwa kiriziya nkuko ngiye kubabwira mu kanya. Uko mu gihumbi kimwe magana inani mirongo itanu na gatandatu kolera yongeye gutera muri Ukraine n'ubundi. Menya ko biriya bihe bari bataravumbura imiti ya za antibiotike, amapenisilini n'ibi byose bitabaho ku buryo nyine ibyo byorezo byashobora gukubita bikamara abantu bose kubera ko nta miti yari bwakavumburwa. Ariko icyo gihe nyine imbaraga abantu baganaga Imana, Imana nyine ikabafasha. Ariko noneho Imana ikoresha nawe n'ubushakashatsi n'abashakashatsi ivumbura iyo miti, nabyo ni igikorwa cy'Imana tugomba kuyishimira muri byose. Banabara ko Bikira Mariya icyo gihe kwera yongeye gutera igihe kimwe magana ane mirongo itanu na gatandatu, none imaze gutera, imaze kongera gutera, hari umudamu waje kubonekerwa na Bikira Mariya ariko noneho mu nzozi aramubwira ati mwana wanjye ndabasaba ngo mujye gusukura iriya riba ryahumanye muhavugire misa, urupfu ruzahagarara muri uyu murenge wanyu. Mujye gusukura iriya riba ryahumanye muhavugire misa, urupfu ruzahagarara muri uyu murenge wanyu. Ariruka ajya kubibwira abasaseridoti babaraje, noneho bamaze kuhasomera misa, bamaze no gusukura iryo riba rwose, kore rirashira ni naho haje kubakwaho kiliziya nyine yaje kwitwa kiliziya y'ubutatu butagatifu aho ngaho nyine kuri iryo riba nyine. Ubwo turi ahantu hamwe muri ya mujyi witwa Irusivu, ubwo abahageze barabyumva niba mbivuga nawe banyihanganire. Noneho aho ngaho niho rero Bikira Mariya agize ati ntaza kuza kwigaragariza ku buryo ya soko yari yaramaze guhumana bongera bakayisukura noneho ikarangiza abahaje bose n'abagiye gukira. Mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi na kane mu kwezi kwa gatanu tariki ya cumi na kabiri Bikira Mariya rero agaragaramo ndi muri uwo murenge abwira abaturage bari aho ngaho ati hari ibyago bigiye kuzabakubita, bizakubita igihugu cyose abantu nibadahinduka ngo bemere Imana. Ati ibyago bishobora kuzabakubita abantu nibatisubiraho ngo bemere Imana. Ubwo rero ngo byagenze bite? Urumva hari ibintu Bikira Mariya yababwiye icyo gihe, yarababwiye ati rero mugiye kuzagira ibibazo mu gihe cy'imyaka hagati ya mirongo inani na mirongo icyenda, imyaka mirongo inani cyangwa se mirongo icyenda. Mu gihe kimwe igihe cya magana cyenda na cumi na kane nibwo yabwiraga nyine ati hari ibyago bigiye kuzakubita igihugu, ati igihugu kikazaba muri ibyo byago n'ibyo bibazo hagati y'imyaka mirongo inani na mirongo icyenda, ariko ntibatangaze muri mwe hari abantu bazarama maze bakabona intambara eshatu zizakurikirana muri iki gihugu, ya mbere y'isi yose, ya kabiri y'isi yose niyo gukandamizwa n'abarusiya. Atari ko ibyo nibirangira igihugu kizagira ubwigenge, ari kubivuga igihumbi kimwe magana cyenda na cumi na kane. Iyo myaka rero barayibaze baje gusanga bimwe yavugaga byarabaye byo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe, ubwo nyine cya gihugu cya Ukraine cyabaye igihugu cyigenga rwose. Urumva rero ko ibyo byatuguraga abantu ati ariko ubundi ibi bintu ariko vuga nimutisubiraho nuko bizagenda. Niba ni ya mvugo nyine umwe yavugiraga ikibeho akavuga rero ko abakristo bazatotezwa cyane kandi ko abanyayikirini bashobora kuzagira itotezwa rikaze, atari ko nyamara
igihe kizagera rwose abantu bamwe babona igihugu cyigenga. Mu gihe cya 1989 icyo gihe nibwo rwose bwa bwigenge bavugaga bwabayeho, 1991 kiba igihugu nyine ku buryo bwuzuye, noneho cyisanzuye rwose. Turabyibuka abari bariho mu gihe cya 1986 igihe nari mu iseminari nkuru, habaye ikintu ahitwa Chernobyl. Chernobyl turabyibuka, hari abantu bakora ibi ngibi navuga nk'iby'uburozi, ibitangwa ni nucléaire. Aho bakora ba hari ikintu nyine cya santrali nucléaire, ibi ngibi bya uburozi bwaduse kino gihe, izi ntambara abantu bose batinya. None iyo santrali nucléaire nyine igira katastrophe, iragurumana, iteza ibibazo byinshi cyane ku isi. Icyo gihe twumvaga ari ibintu bisanzwe, kumbi ni ijuru ryari riri kuduteguza. Kuko umwaka wakurikiyeho hari umukobwa w'imyaka 10, umwana w'umukobwa w'imyaka 10 rwose, witwaga Maria Cousine. Yabonye Bikira Mariya aramubwira ati, ibi uri kubona bibaye hano i Chernobyl, uru ruganda rw'uburozi rukaba rugurumanye kuriya, ni ikimenyetso cy'uburyo iyi si iri hafi kwikongora ubwayo kubera ko yateye umugongo Imana. Ati kandi n'abakristo benshi bazabigwamo. Tariki ya kangahe? 26 z'ukwezi kwa kane, 1989, nako 1986, umwaka wakurikiyeho 1997, nibwo ubwo buhanuzi bwamanutse. Uwo mwana w'imyaka icumi, akavuga ibintu nk'ibyo ngibyo, bahita bavuga ati ibintu ntabwo ari ibintu byikoze. Guhera ku itariki ya kera kwa 12 z'ukwa gatanu, muri uwo mwaka nyine, 1987, umugabo witwa Yosif Tereira nawe arabonekerwa. Uyu mugabo ngo yari amaze imyaka 23 afunzwe n'Abarusiya. Ubwo rero nawe abonye Bikira Mariya. Noneho yari yarabanje kubona Bikira Mariya ngo ari mu buroko 2022, amubwira ati uzasohoka aha hantu kandi nusohoka uzabona igihugu cyawe cyigenga. Urumva, ntabwo yari azi ko ashobora gusohoka aho hantu bafungirwaga n'abakomunisiti, byari ibintu biteye ubwoba. Ariko nyamara byarabaye, aza gusohoka rero, ndetse noneho aza no kwakirwa na Papa Yohani Pawulo wa kabiri. Hari ahantu nabonye ifoto yerekanye basangize uyu mugabo yakirwa na Papa Yohani Pawulo wa kabiri, noneho akamwakira. Yego, akamwakira mu akamwakira mu hariya nyine mu i Roma, n'uyu mugabo noneho amwakira. Yari azanye nyine iyo shusho yabikira ya yindi wa mugabo twabonye mbere yitwa Stefani yashushanyije, noneho akayishyira mu giti kugira ngo abantu bashobore kuhasabira umukiro mu gihe cyari icyorezo nyine cyakorewe, uko nayibabwiye. Iyo shusho rero ni iyi ngiyi, uwo mugabo ni uyu nguyu, niwe wari mu buroko, aburirwa ko azafungurwa. Hari Paul wa kabiri turamuzi, aburirwa ko azafungurwa, kandi ko namara gufungurwa ikizakurikiraho ari uko ahubwo icyo gihugu cyabo azibonera uko igihugu gishobora kwigenga, kuko niba abijuru babirimo nta kabuza ibindi byose bigenda neza. Ibyo rero yabyiboneye, noneho anagera kwa Papa rwose, Papa Yohani Paul wa kabiri mutagatifu, ubu ngubu duhimbaza, abaramwakira, aramwiyereka. Noneho amaze kumwiyereka aramubwira ati, dore ni jyewe wabonye Bikira Mariya, ni jyewe Bikira Mariya, tunyuriye Bikira Mariya yabwiye.
ubwo rero turimo tuvuga nyine iby'uyu mugabo nawe wagize amahirwe yo gushobora kubonekerwa. Ariko icyo nshaka kuvuga gikomeye ni uko ibyo yabwiye ari mu buroko byaje nyine kuzuzwa, akarangiza yiboneye ubwe yiboneye igihugu cye kigenga. Ubwo rero birumvikana ko hari ikibazo cyavutse mu kiriya gihugu, uko ndi kubibabwira hagiye havuka ibibazo navuga nti bijyanye n'itotezwa rya Kiliziya, itotezwa ry'ukwemera, ku buryo byagoye gukurikirana ibonekerwa rya hariya hantu. Ariko nta na rimwe abasaseridoti, abihaye Imana ba hariya bantu bigeze bashidikanya ko ubutumwa bagiye bahabwa ari ubutumwa bw'ijuru. Ibonekerwa navuga nti ntabwo riremerwa, ariko niba barashoboye kwakirwa na Papa Yohani Pawulo wa kabiri umutagatifu abazani bamo azakiza ubutumwa bwo kumwibutsa bwo kumenya ko Bikira Mariya yari yateranye igihugu cya Ukraine, ngira ngo hari ikindi kintu gikomeye cyane bitwumvisha, ni ugutwumvisha ko ijuru ntabwo riba rituri kure kandi ubuhamya tuba twabuhawe. Reka nsoze rero mbibutsa bumwe mu butumwa bwavugiwe hariya hantu, kuko hariya hantu habaye ubutumwa bwinshi n'uyu munsi bugenda buhura n'ubwo n'ubuvugwa ahandi henshi cyane. Bikira Mariya yagiye yigaragariza akabwira rubanda icyo Imana idutegerejeho. Muri ubwo butumwa rero reka mvuge bumwe. Ubwa mbere ni ukubwira abantu ngo mbese ni ugutumirira abantu gukurikira Kristo, kubwira ati nimukurikire Kristo ni wenyine uzabohora. Mu gusenga, gusenga cyane igihe n'imburagihe, kavuga ati mujye muvuga rozari cyangwa se ishapure mukabyaramo, nimuhinduke. Ikindi nimukore ku buryo ukwemera mwahawe mu gushyikiriza abana banyu n'abazabakomokaho kugira ngo urwo ruhererekane rw'ubukristo ntiruzigere rucika. Ikindi ni ugusaba imbabazi, saba imbabazi no kwihana no kwigomwa, kubabarira abanzi bacu, kwicisha bugufi, noneho akaba ari nta muntu n'umwe ugomba kwangwa kubera ukwemera kwe cyangwa se kubera inkomoko ye. Hamwe yaravuze ngo ati harahirwa, barahirwa abantu bafite ubuzima bugorokeye Imana bakaba batinya Imana kubera ko nta gishobora kubatera ubwoba muri iyi si. Barahirwa abafite ubuzima bugorokeye Imana bakaba batinya Imana kubera ko nta gishobora kubatera ubwoba muri iyi si. Turabizi ko ubwoba ariyo ntwaro Sekibi akoresha agamije nyine kurimbura, gutuma abantu barushaho gukurira mu bwoba. Ntegeze ikiganiro ni uko mba ndi kureba uburyo isi imeze, ukareba uburyo abantu bamwe na bamwe babona intambara nk'izira ziri kuba, cyane cyane abatigeze baba mu bihe by'intambara bagasa nk'abari kogeza nk'abogeza umupira aho kugira ngo abantu bapfukame basenge. Bamwe bagatangira nk'aba bafana b'Abanyamerika, abandi bafana b'Abarusiya, abandi bafana b'abakina baki, ariko ntabwo bari kureba ko intambara uretse no kwica abantu ku buryo bw'umubiri, uretse no gusenyagura ibyo abantu baba baramaze kubaka bagezeho, ibi ngibi byo rwose turabizi ko bene kubisenya nyuma yo birangiye baraza bakabyubaka. Ibyo byo si ikibazo, ibihugu byasenywe na Amerika ku buryo ubwo aribwo bwose, iyo nyuma y'ibibaye byose mwemeye kubagenderaho mukabubaha, igikurikiraho ni uko baraza bakabyubaha ndetse bakabyubaka ndetse bakahagira igihugu cy'igitangaza. Ibyo ngibyo ni ibintu byo barabyubaka, bene kubisenya nyine cyangwa bene kubisenyesha mbivuge ntyo ni nabo baza bakanabyubaka bakabigira ibitangaza. Ariko ikibabaje cyane ntabwo bashobora gusenya uwo muntu buba bwashwanyaguritse kuko intambara isenya uwo muntu. Ikibazo rero ni uko nyine kubera ukwifuza kwacu bamwe bemeza kuba bacakara babo ngabo basenyaguriye isi, noneho bikarangira nabo basenyaguwe ariko akavuga ati nibura nariyeho kabiri. Rero ibi ngibi Bikira Mariya yagiye agaragaza mu cya gihugu cya Ukraine ntabwo bitaniye cyane n'ibyo yagiye agaragaza za Fatima na za Rurude na za Kibeho n'ahandi, ahubwo ikibazo wagira ngo amatwi yacu aba ari mu ibiti. Iyo biri kuba cyangwa biri kuvugwa
kumva ari ibintu bidashoboka. Naho kugira ngo twitware uko adusaba kandi mu mpande zose abantu biyemeze guhinduka, ahubwo tugatanga kwitana ba mwana kugeza ubwo noneho n'ibyago biza kugera kuri buri wese kubera ko abantu babanje kwisubiraho. Ibi rero byo muri Ukraine, Urusiya no muri isi yose, rega kino gihe turimo kereka umuntu udafite ubwenge bw'umutima cyangwa wa wundi roho Imana atari yashobora guhumura amaso ngo arebe, nta hantu na hamwe muri iyi si wavuga ngo hari amahoro. Naho intambara zitari ku mugaragaro, hari ziri mu mitima. Inzangano zigenda ziba nyinshi, ubugome bukagenda burushaho kwiyongera, ku buryo ubutumwa Bikira Mariya yavugiye hariya muri Ukraine akaba avuga n'uyu munsi aho tubwira ngo nyabune nimuhinduke, dore isi nimwe muzayirangiriza nimureba nabi, wagira ngo abantu ntabwo babyumva. Hari ubwo njya nibaza amafaranga batanga ku bitwaro, amafaranga batanga ku kibunda kimwe cyangwa ku gisasu kimwe, ujya wibutsa ko gishobora kubaka ibitaro byo mu gihugu hose, bikaba bishobora kuhira abana bose bo mu gihugu bakiga, bivuga ngo biriya bitaro ni za misile, kimwe cyonyine gishobora kurihira abana bose amashuri bakiga mu gihugu nk'u Rwanda, kimwe cyonyine. Noneho mujye mureba ukuntu bingana n'ibyo birirwa barasa mu bantu, bigira bati barangiza bati hari inkambi z'abantu bati nyabure mubashyire ibiryo, bene kubisenya ni nabo baza birukankanya ibiryo, kubera ko nyuma y'ibyo biryo haba harimo inyungu zindi bo bafite zatumye n'izo ntambara ziterwa. Kavuga uti abantu bazaba babazumva ryari kugeza ryari? Rero nk'abakristo tugomba gukoresha ubushishozi, ni ngombwa cyane, tugomba gusenga Imana tukanasabira cyane abatuyobora kugira ngo ntibazabe ingaruzwamuheto zituma bagira abandi ingaruzwamuheto, kubera ko nabo nta bwigenge bafite bwo gukora icyo batekereza kuko babaye abacakara b'ibyo bintu bita ngo ni mpuzamahanga mu by'ukuri bitabaho. Hari uduce duke tw'abantu bagenga iyi si, noneho bakoshya abanyantege nke, bagakandamiza abandi banyantege nke bibwira ko bakomeye, bikarangira zibaye intambara z'urudaca. Tugiye gutangira ukwezi kwa Bikira Mariya w'Abakristu bavandimwe, mucyo uyu mubyeyi afite imbaraga aratuburira, kuko ni umubyeyi ugira inama nziza twabizirikanye ejo bundi, ariko noneho ari kumya kutuburira ati ni ukuri nimusenge mureke inzangano mureke kwikuza, nimuca bugufi mwakurikiza inyigisho z'umwana wanjye ubabwira ati nimukundane nk'uko nabakunze, ibindi byose bizagenda neza. Noneho nimutabikora ibyago bikazaba bikabagwaho, ntimuzagire uwo murenganya, muzaba mwaraburiye. Nadusabire rero basabire cyane cyane ibihugu bita ko ari ibihangange biteza akavuyo n'intambara ku isi hose, asabire kandi abategeka bo muri iyi si cyane cyane ibihugu bikennye, kugira ngo bareke kuba abacakara bibatera gucakaza abandi. Ubundi dusabire Kiliziya kugira ngo igumye kwamamaza iyo nkuru nziza hose, ko amaherezo urukundo ruzatsinda, ko amaherezo abiyoroshya aribo bazatunga isi. Tuvugiye na Bikira Mariya rero, Imana ibahe umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.